Ladies and gentlemen, reka nongere mbasuhuze cyane mwese mukomeze gukurikirana gahunda zacu za Black TV 250. Nkuko mubimenyereye rero twababwiye ko tugiye kujya tubatembereza igihugu cy'u Rwanda, umujyi wa Kigali, tukazajya tugera mu ntara tukambuka jyana dukundira tukajya twarenga imipaka. Ubu ngubu hano turi Nyamirambo, hano abaza amashuri yo ku Ntwari. Hari abantu meruka bazi amashuri yo ku Ntwari ari hasi, urabona ko yabaye ama etage. Ikigo urabona ko cyitwa Rwanda Muslims Community. RMC ni ikigo cyatewe inkunga na RMC, umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. École primaire Ntwari, murabona ko rwose yabaye ama etage meze neza cyane. Abana ntago bakigira amashuri yandi yo hasi. Ibintu bijyanye n'uburezi mu Rwanda byitaweho cyane. Ubu rero no muhanda y'uwuzi uri kuzamuka munsi yo ku Ntwari werekeza ugenda ujya Cosmos. Cosmos ngira ngo abantu benshi barahazi. Uyu muhanda ni uzamuka ujyayo n'amashuri yo ku Ntwari. Hano hepfo duturutse turi guturuka aho bita kuri Dialogue, tuzamuka gutya. Kuvuga ngo mwongere mwibutse wowe wakoze subscribe kujya sharinga zino stories zacu kugira ngo abantu bagende bamenya amakarite menshi badaheruka kuba bageramo. Yes sir. Assalamu alaikum. No kuvuga ngo hano iyi ni ya station ya za moto z'amashanyarazi zaje. Urabona ko mu marembo yo ku Ntwari niho ino station wayisanga. Urabona ko ni station rwose igihugu cy'u Rwanda ibintu kiri kugenda kibishyira ku murongo. Urabona ko nta muhanda muri Nyamirambo kirimo itaka, hose ni kaburimbo. Hano abantu bahaheruka hariya ni kuri polisi ya Nyamirambo. Hariya hirya mubona hariya, reka nze amazumu ngurebe, iriya ni gate ya polisi ya Nyamirambo. Hazi hariya ni kuri polisi ya Nyamirambo. Hanyuma aka ngaka ni akagari. Hano murabona ko hari n'idarapo hano munsi yo ku Ntwari no kuri polisi ya Nyamirambo. Hano hari akagari, ibiro by'akagari ka Rwezamenyo ya mbere. Hanyuma yo ukomeje hano ujya murenge wa Rwezamenyo, iyo ukomeje uno muhanda uzamuka. Ariko twe tugiye guca muri uyu muhanda wo haruguru hagati munsi ya Rafiki. Abazi Club Rafiki no kuva kera barayizi. Hano bizamutse hano rero ukomeza ujya Cosmos, ukomeza na za Ryanyuma hose. Ukuvuga ngo hano hari akabari bita New Inyo Resto Bar. Rero ikintu nakubwira ko kabari mukitegereze neza, kano kabari niko orchestre Impara mbere y'intambara kera, mbere ya za 80 niho orchestre Impara yaririmbiraga. Nakabari kamaze imyaka myinshi cyane, abakazi barakazi. Iyo uri munsi yo kuri Rafiki ukareba munsi yaho hari kaburimbo icamo, aka kabari kari munsi. Hanyuma ya Club Rafiki nayo ngiya hari haruguru. Kaje ndaje mpegere mabereke neza, ariko urabona ko Nyamirambo vraiment kaburimbo ni kaburimbo ahantu hose. Kaburimbo ni ikintu cya mbere gihari cyane. Imihanda isigaye itarageramo kaburimbo ni imihanda mbarwa, niko nabivuga, kuko urabizi ko akarere ka Nyarugenge gakunda ko n'akarere ka Gasabo kunda kwesa imihigo neza cyane rwose. Ubona ko imihigo besheje bagiye bayigeraho. Hanyuma reka nambuke hano mbereke muri Club Rafiki mo imbere, kuko ntabwo ndi buzenguruke ngo njye kwinjirayo, ariko ndahaberekeramo hano kugira ngo murahabona. Hano muri Club Rafiki, Club Rafiki kabisa, abayizi barayizi. Rero nahari urabona ko byanditseho Club Rafiki. Hano rero akaba ariho bakinira basket. Nonera hirya ni tele. Ni Club Rafiki. Uzagerageza ngende nzibatembereza zose ahantu hose. Uzagerageza kuba nagenda nkabereka rwose izantu bita kuri Cosmos.
hariya hejuru turi ahantu hari akabari bita Torino, abakazi barakazi. Hano turi kuri Torino, hano ni ku marembo ya Torino, turi ku cyapa cya KN 178. Kuvuga ngo urabona hano tugeze kuri wa muhanda uva kuri Cosmos, aho kugira ngo ujye ku Mumena uhita uza ku isoko ry'ahahoze isoko rya Nyamirambo, ni uriya muhanda hara kuri kaburimbo, ugahita uza gutya utambikaye no moto iturutse ukasa gutya ugahita winjiramo. Kuvuga ngo winjiramo ugakomeza ukagenda. Urabona ko hano ibicuruzwa ni byose, ibitunguru, ibijumba, amabotike rwose, ibintu bijyanye n'ubucuruzi mu Rwanda byo bisigaye biri ku rwego rwo hejuru wenda, ariko nubwo ibintu ibicuruzwa bihenze ku isoko, ariko byibura biba bihari. Nyine abafite ubushobozi barabasha kubibona. Ama business ni menshi cyane rwose. Hanyuma rero abazi neza ku isoko ry'i Nyamirambo, wa muhanda nazamukagamo nuriya mara kuzamukamo, hano urabona ko ari amabusheri, hano urabona hari ibibati, niho hari isoko rya Nyamirambo. Abahazi barahazi. Hariya urabona ko bari kubaka, urumva bari kubaka isoko rishyashya. Urabona ko nyine chantier yaratangiye, urabona ko n'abakozi barimo. Hano hari abamere babyutse baje gucuruza, abantu bazi ku isoko ry'i Nyamirambo. Dore nuko hasigaye hameze, ntago rya soko rigihari, hashize igihe kingana n'imyaka 2 barisenye, ariko urabona ko gahunda yo kuryubaka rishyashya rijyanye n'icyerekezo ariyo gahunda iri kuba. Hariya hose muri kureba bara n'abakozi bari muri chantier, bari kugenda baryubaka. Urabona ko rikiri hasi rwose, kiri hasi, baracyari kuritangira, ariko ikigaragara cyo nuko rizaba ari isoko rinini cyane. Bikurikije n'ahantu ubona bafashe, ni ahantu hanini cyane cyane rwose, cyane. Ese mwana bari bayigucapuje? Hehe. Hano mu mabeti. Ryari nijoro ariko? Nona. Baguteka aci. Ubose. Kuvuga ngo hariya naho urabona ko Nyamirambo rwose abajura bamuriye kaci, bamutwara telefone. Rero wamenya tu Nyamirambo abantu baho ni nta mikino, bamuriye kaci rwose bahita bayitwara. Hanyuma rero hano tugeze hano, abantu hano muzi ko habaga amabusheri, ariko urabona ko ntayagihari. Hariya hepfo murabizi handi bita ku makara, abantu bazi isoko ry'i Nyamirambo, hano niho bita ku makara. Ku makara rero niho baranguza amakara menshi, niho haba nk'amadepo y'amakara nyine, urabyumva nawe, ahantu bise ku makara. Yego, komeza mbatembereze mukumeho. N'abacururiza amakara nababwiraga niho depo yayo iri. Imanutse hano ku makara, abantu bahazi, ujya muri quartier bita Nyakabanda, niho ubu yitangiye quartier bita Nyakabanda. Hano urabona ko barasudira, imirimo bari myinshi cyane, bari kubikora ku bwinshi. Komeza ukamanuka kwinjira quartier bita Nyakabanda, ubu tuba tugiye kuyitangira. Nyakabanda urabona ko hano ni muri quartier mo hagati. Urabona ko turi mu tuyira nyine twahora bizi inzira z'Inyamirambo ukuntu ziba zimereye, ni utazizi n'uzizi. Urabona ko ibyo gucuruzwa biba bihari byinshi cyane. Mwiriwe aba hano, iyo ari ikiba cyitangwa iki di? Kiba cyitangwa iki mwana? Kiba cyitangwa iki? Ma, ikiba cyitangwa iki ari? Kigura ngahe? Ni ugiteka muki?
mu bishyimbo muke. Ugiteka ukwacyo? Biterwa kabisa, ndaza kureba ukuntu aza kugitwara. Urumva ko turi kugenda tumenya n'amakuru yandi. Kiriya kiribwa rwose sindakirya na rimwe, niyo mpamvu mba ngomba kwibariza. Rero hano tugeze ni akararo gatandukanya Nyamirambo na Nyakabanda. Hano kararo, hanyuma tugakomeza tukamanuka gutya. Abantu bazi ahantu bita Nyamirambo Nyakabanda, hari ahantu mujya mwumva ngo ku kiraro kwa Filipo. Ku kiraro kwa Filipo ni ahantu hazwi kuva kera, hari ikiraro ariko nyine habaye nka dress. Ikindi kintu nababwira, koca wa polisi kugeza uyu munsi uwo bita Toma, hano niho yari atuye. Koca wa polisi ajya bana koca w'abagardiye, ariko w'abagardiye akoca abagardiye. Ahangaha iyi niyo nzu yari atuyemo, ubu ntabwo cyatuye, yarahindutse. Ajya abakoca w'abagardiye ikipe y'igihugu, hari igihe bajya bamuhamagara nyine muri equipe nationale gutoza abagardiye. Nihara yari atuye. Hanyuma urabona ko aha turi hejuru ya ruhurura. Hano turi hejuru ya ruhurura, ni ukuvuga ngo iyi ruhurura urabona ko yakozwe kabisa, yarakozwe mu mabuye hasi hejuru. Ubwo rero ko dukomeze tumanuke, tumeze mbereke Nyakabanda, njye kuyibatembereza pe. Abakunzi ba Black TV 250 turacyari mu Nyakabanda, urabona ko turi mu rupangu. Hano hantu hageze ntiwamenya ko haba harimo inzira, ariko inzira ziba zirimo, bisabwa kuba uzizi gusa. Iyi nzira niyo itumanuye ituvana ku isoko ryahoze isoko rya Nyamirambo bari kubaka rishyashya, iratumanura iraza itugeze mu Nyakabanda aho bita ku kiraro kwa Filipo. Wa muhanda utambika ugera no kuri kontineri. Kontineri ni cya cyapa gikurikiraho ivuye Kimisagara, gikurikira icya Cafe de Nyakabanda. Cafe de Nyakabanda nayo ndaza ndayibereka. Ubu rero hano urabona ko tugiye kugera ku muhanda, urabona ko abantu bari kuva mu rugo baje kwa butike guhaha. Yego, hariya mureba hariya hari karakazu k'irondo, karakazu k'irondo karamureba hariya. Urabona hariya niho bita ku kiraro kwa Filipo, abahazi barahazi. Kuvuga ngo kiriya kiraro hariho n'abantu benshi, abantu niho bita ku kiraro kwa Filipo. Ubundi turacyari muri Nyakabanda, ngaha tugeze bahita kuri Cafe de Nyakabanda. Uri guturuka kuri wa muhanda handi naberetse, uturuka ku kiraro kwa Filipo urazamuka kugira ngo ugere ku bikamyo, ugahita utambika umuhanda w'iburyo. Hakunda kuba hari n'umu agent w'umutaka, ugahita winjira hano ugahita ugera kuri Cafe de Nyakabanda. Cafe de Nyakabanda ni arete izwi kuva kera cyane. Iyo uvuze Cafe de Nyakabanda nta mumotari utahazi, abantu benshi nyine babasha kugera Nyamirambo cyangwa se abatuye muri Nyamirambo, Cafe de Nyakabanda barayizi. Dore ni ahangaha, uriya muhanda urakomeza ukagenda ukajya Kabusunzu, uriya nawe ukazamuka ukagenda ukajya kurya nyuma. Ni ukuvuga ngo uri hano kuri Cafe de Nyakabanda uba waturutse taxi gusigara kuri kiriya cyapa hariya murebe iriya nzu y'ubururu. Ndaje kubereke hariya inzu y'ubururu, hariya hari n'ibyapa, niho haba arete y'umuntu uturutse Kimisagara yavuze ko asigara kuri Cafe de Nyakabanda. Ni ukuvuga ngo hano birebana na poste de santé ya Umuhoza. Reka ndaje mbereke icyapa cya bisi ahantu imodoka ishobora kugushiga. Hano akaba ari na Ecole Mutagatifu Kizito Nyakabanda, paruwasi ya Nyamirambo. Ni ukuvuga ngo dore icyapa cya bisi ni kiriya, uko nabibabwiye. Icyapa cya bisi ni kiriya, iyo uturutse Kimisagara uzamuka ugenda ujya za tapi kurya nyuma, uzamuka uno muhanda
hanyuma rero iyo uturutse Kimisagara bisi igomba kugusiga ahangaha. Kuvuga ngo urabona ko Nyamirambo nayo iri kubakwa cyane, ama etaje urabona ko bari kuyazamura. Hano ni Nyakabanda, ubundi Nyakabanda ahangaha iyo uvuze Nyakabanda abantu benshi bahita biyumvira ahangaha. Kuko ni Cafe de Nyakabanda, niho tuba dutangiye tumanuka tugenda. Ubu ngubu iyo tuvuye hano kuri Cafe de Nyakabanda turakomeza tukagera hepfo aho bita ku Gasoko. Ku Gasoko naho turaje tuhagera. Cafe de Nyakabanda dore haje na etaje icuruzwamo ibintu bigiye bitandukanye. Ndabona abacuruza imyenda, ndabona abakora massage, salon massage, abadoda imyenda, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Hari hejuru ndabona harimo na Eden Bar Resto. Umva ko rero n'umuntu bakenera resitora bageze kuri Cafe de Nyakabanda bazashobora kubabera hafi. Urabona ko ibintu ari sawa cyane rwose hano mu Nyakabanda. Ugeze hano uba utangiye ya karitsiye bita ku Gasoko. Ku Gasoko ni ahangaha iyo uvuye Cafe de Nyakabanda umanuka usa n'ujya Kimisagara. Aha niho bita ku Gasoko. Ikintu kizakubwira uzahagera ubone nyine ano maduka, ubone amabusheri, ndetse ikindi kintu cyatari ushobora kuhakwereka ni kano kazu ka MTN. Urabona ko wageze wahita uhamenya rwose. Ikindi kandi hari habamo akagari baba barakimuye. Hano ubona hareba ino fuso habagamo akagari ka Nyakabanda, ariko ndabona ibintu byarahindutse. Nanjye nari maze iminsi ntahagera rwose. Kuvuga ngo igihe ari cyo dore bahashyize akabari bita Paradise. Aho niho ku Gasoko aho hose. Ahangaha maheruka kera koko aya mazu agishaje byahatari. Ino karitsiye yo hepfo nayituyemo mu myaka ishize cyane, imyaka ya 2000 mbere ya Covid niho natuye. Urabona ko hano hari na parikingi ya mosque, Takwa Mosque. Urumva hano hepfo umusigiti muri Nyakabanda bita Takwa. Abantu bose basengera muri Nyakabanda ngira ngo bararuzi. Urabona ko hari abacuruza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Hano amagaraje, Nyamirambo, ibintu bijyanye na mekanike murabizi ko barebaho rwose aguswata. Ikindi kandi urabona ko n'ibintu bijyanye no gukora immeuble cyangwa ibintu bijyanye n'intebe kubaza aho waba ari imbere cyane. Ndikwereka rero Nyakabanda tugezeho bita ku Gasoko. Hano buri guturuka Kimisagara uzamuka ugeze harya nyuma Nyamirambo. Ubu ngubu tugeze hano. Abantu bazi Nyamirambo ukomeje uvuye ku Gasoko uramanuka ukagera kuri aho bita kuri Cafe du Siècle. Cafe du Siècle dore ni iyi ngiyi. N'umuhanda uzamuka uragenda ukagera ugahura n'umuhanda wa Kabusunzu, wa wundi uturuka kuri Cafe de Nyakabanda w'amabuye utambika uragenda ukagera ku Kabusunzu, ku mashuri ya Kabusunzu. Naho tuzagira umwanya tugenda tuhagera, ariko nagira ngo mbereke aho bita kuri Cafe du Siècle. Urabona ko ni ince zifite nazo ubucuruzi bugiye butandukanye. Urabona ko hari amafarumasi, ya de farumasi, ya le boutique nyine zifasha abaturage hano muri quartier kuba babona ibyo bifuza byose. Gusa iyi areta nayo Cafe du Siècle ni areta yo kuva kera cyane twakuze tuyumva. Icyapa cya Cafe du Siècle. Cafe du Siècle ni ukuvuga ngo ni quartier yuvuye kwa Mutwe hepfo ukomeza ugenda uzamuka ujya Cafe de Nyakabanda. Nicyo cyapa uheraho uvuye Kimisagara cyangwa se uvuye Nyabugogo. Nicyo cyapa ukurikizaho uvuye ku cyo kwa Mutwe wengeze umuhanda w'amabuye. Dore nanga Cafe de Nyakabanda, Cafe du Siècle. Urabona ko hari n'akabari kabyanditseho kavuga ngo Cafe du Siècle. Ngira ngo murakabona. Iyo uri mu cyapa neza nibwo uhita ukabona, kuko bisi dore uparika ahangaha kuri uyu muhanda tureba. Hanyuma rero iriya Cafe du Siècle niko kabari ko
umanuka hano kuri arete neza rwose kugira ngo utazabyibeshyaho. Niba uturutse Kimisagara imodoka ukabibwira ngo izagusike kuri Cafe du Siècle, ikintu cya mbere uzabona uzahita ubona kano kabari gashushanyijeho amarangi y'umutuku, ubone na boucherie. Rero imodoka iguparika hariya hari rukureba hari mu marembo y'iriya boucherie. Yego ya urabona Cafe du Siècle ko hari na stock y'inzoga, kuvuga ngo ahari hose ni quartier imwe. Dore hariya iriya etage yabayemo bita DJ Zizou, yayibayemo Irene yayibayemo. Hano birebana n'ahantu bafite stock y'inzoga za Bralirwa, abantu bazi iyo stock barayizi. Dore hariya iriya etage Irene DJ Zizou, izi nzu bazibayemo Irene abana na Niyo Bosco. Dore iyi nzu niyo babagamo hariya mu gikari, akaryango kaba hariya mu gikari, ugenda ugahita winjiramo ukazamukamo hejuru. Ni ukuvuga ngo abasaza bagiye bava kure, ariko ino nzu yabayemo abantu benshi. Na Theo, uwo bita Theo yabaye manager wa Basushomura, yabaye manager wa bande, nawe yatuye muri iyi nzu. Nubwo mbona rwose yizeyemo business y'akabari n'amakenkayori. Rero ahantu mu Rwanda bakora intebe za mbere za danje ni hariya kabisa. Ugiye utarajya kuri Cafe du Siècle uhita ubona ahantu bakora intebe za danje za bien, urabona ko ushaka bafite quality za tari, karite kabisa iteye ubwoba udapfa gusanga ahandi. Zabatembereza basure nabo kugira ngo batuganirize uburyo ibi projet zabo ziba zimeze. Turacyakomeza. Stay tuned. Wowe rero utarakora subscribe, nagushishikariza gukora subscribe, like, share, usangize na bagenzi bawe kugira ngo tujye tugutembereza ahantu henshi ujya wumva uba utazi, cyangwa se ahantu udaheruka, kugira ngo tubakwereke ukuntu hasigaye hameze. Nuko Kabanda rwose irakeye, ntagitwaye nayo rwose isa neza. Reka dukomeze imbere gatoya. Tumanutse turenze Cafe du Siècle. Hano ni kwa Mutwe, abahazi kwa Mutwe uramahanda ukomeza ujya Nyabugogo. Kwa Mutwe rero uyu muhanda w'amabuye uzamuka usubira ruguru i Nyamirambo kuri kaburimbo iva mu mujyi ikomeza n'ubundi no kurya nyuma. Aho niho bita kwa Mutwe. Kwa Mutwe ni ahantu hazwi cyane, abantu bazi barahazi kwa Mutwe ko ari ahantu hafite izina ryo kuva kera hitwa kwa Mutwe. Kandi ikintu tuzakora, tuzashakisha uburyo tumenya amakuru yaho, izina ryaho, ahantu ryaturutse bita kwa Mutwe. Ko ahangaha uyu muhanda muri Tour du Rwanda cyangwa se bari abantu bakora amarushanwa y'amagare, bavuze ko kano gasozi ko kwa Mutwe kari mu misozi, cyangwa se iri mu mihanda ibagora cyane, kuko ni umuhanda uterera ucuramye. Mana yanjye, ndaje ngende nkubereka namwe mwirebere abantu batarahagera kwa Mutwe. Tour du Rwanda y'amagare akora Tour du Rwanda, hano niho ajya azamuka agiye kujya kuri stade nyine kugira ngo asorezeyo irushanwa. Mbese ni ukuvuga ngo ni umusozi, umuhanda uraterera bya hatari. Reka nze nkubereke neza, turagenda tuwukomeza. Ngira ngo murabona ni umuhanda ucuramye bya hatari. Wowe ushobora kuba uri kubibona wenda gutya kuri kamera ukagira ngo wenda hararinganiye, ariko mana haraterera karacuramye bya hatari. Mbese iyo abantu bakora Tour du Rwanda bumvishe ko bazazamukira kwa Mutwe, mbese bahita bumva bagize ubwoba bukomeye cyane. Kamakwereka aho nturutse nepfo iriya. Ubu hano turi guterera, turi kuzamuka kwa Mutwe kabisa. Iri mu mihanda yabayeho muri Nyarugenge bwa mbere, yabanjemo umuhanda w'amabuye. Ino mihanda y'amabuye murabizi ko amakarite menshi bagiye bayashyiramo, ariko hano kwa Mutwe hari mu makarite babanjije gushyiramo n'umuhanda. Ariko wumve ko nta gasozi kwera, nanjye numva ko ndi kuhagera. Haraterera byadaje, ariko byumva biteye ubwoba.
ndabizi ubu hari abantu bari kutureba bibereye ku Giporezo, abandi bibereye muri shambure bari gufilinga channel yacu. Iyi niyo channel yonyine kandi bagiye kubereka uno muhanda uratambika ukajya aho bita mu Cyahafi no ku Muhima ukomeza. Niyo nari ndi kubabwira, ino channel yacu niyo channel izajya gutembereza u Rwanda, Kigali, isi yose, Europe, Amerika, Aziya n'ahandi henshi hagiye hatandukanye, kugira ngo ugende uhareba uhamenye. Erega ntabwo ari mpaka ngo niba utabashije kugera ahantu ntuhamenye, twebwe tuzajya tuhakugerera ubashe kuhamenya, ibintu byose bigende fresh cyane. Turashyazamuka kwa Mutwe, ugasozi uri kukabona na moto ubwazo urumva ukuntu ziba zakane zafatiyeho bya hatari. Nshuti zanjye, ni agasozi kakandi utakitondeye kaguca umugongo walahi. Yewe nuko nyine njyewe ndi umusore nta nshingano z'urugo ngira nijoro, ariko ubundi ntabwo baba bagize inshingano z'urugo. Uno musozi uzamuke n'amaguru ngo bikugwe amahoro, pe simbizi. Ubwo ngubwo hano turacyari kwa Mutwe. Urabizi ko kwa Mutwe yageze, iyi ni quartier winjira mu Matimba. Hano no muhanda birebana, ni umuhanda ujya mu Gitega, ahahoze bita muri Sahara. Abahazi barahazi, naho dore ukuntu habaye haje kaburimbo. Reka bambutse bageze murebe ukuntu habaye. Urabona ko turi kuhambuka. Urabona ko tuhambutse. Uyu muhanda ni kaburimbo, ni mushyashya, nta n'umwaka uramara, nta n'amezi yewe. Umwaka uri hafi kuza. Urabona ko abantu bakoreramo siporo nta ribi. Ni umuhanda ubona ko uri seki, ni umuhanda uri empty, ni umuhanda ubona ko activite zo kuba wakora siporo cyangwa se kuba wakora relax, uno muhanda kabisa wabigukorera neza. N'ubundi ariko nubwo bashyize kaburimbo, amazu urabona ko ntabwo biracamo neza, cyari mu inegeka. Ariko ibyo byose uko bigenda, uko iyo ahantu haje kaburimbo baraza bakabagurira ba nyiri ibintu nyine bagashyiramo ibintu bigaragara. Inzu kabisa ziracyari njari, ariko kuri kaburimbo yusi yaba hepfo y'umuhanda yaba ruguru y'umuhanda, amazu arahari rwose nta kibazo. Ahangaha niho bita mu Gitego. Uno muhanda urakomeza ukagenda ukagera umusigiti wo mu Cyahafi. Ugeze imbere hari ahantu uhita umanukira ugahita ugera ku musigiti wo mu Cyahafi. Hanyuma rero mwese mwakurikiye cyangwa se mudukurikiye umunsi ku munsi, mwakoze subscribe, muraba agaciro cyane. Reka tubabwire ngo uyu munsi tubatemereje Nyamirambo. Reka tubashimire cyane. Nawe utarakora subscribe, kora subscribe, kandi nawe wayikoze kora share, usangize na bagenzi bawe. Uburyo tuzajya tugutembereza igihugu cyacu cy'u Rwanda duhereje mu mujyi wa Kigali. Ubwo rero nakagaruka. Iyi ni Black TV. Hanyuma ibintu ni uburyohe cyane. Abasilamu mwese, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.